Oyibaze, tekereza kuguhendahenda nta n'amafaranga ndi bugusabe. Ugiraga ubwenge. Ndanze. Wanze si iki? Ngo si nimbabara. Nta si ubu urababara? Nuko nimbabara njye ndagenda ngafashe nka gutya. Ariko ntarigwisha. Waje kureba abantu uzira hepfo. Dutega, urabikorera icyiza n'ikibi, dutega. Ntabyo ndakora. Urabikora. Bicuranwa. Ubwo reka nze bafungure urebe. Uri kujya nibabarire. Urababara si? Ngafashe ndikurira, ndanze. Byange, ariko urabikora ku bwanjye. Ntabwo ndabikora none. Urabikora? Uri kunyanga agaserebanya kanjye kavunike. Siko badakingura. Bitabya ko kumva mwenda kunura urugi, bimeze gute? Wamumbwirira so Kaka. amaraso mwajya mumenya ubwenge. Iki si mubaye ko ndi kubona muri kurira? Ari kumbwira ngo nimukubitire umusuwagenge ngo mubomore, kandi njye ntabyo nshaka. Gumukimwa. Umusuwagenge. Ese nase hakino ari gushaka kuguha? Yego. Njye Ndi sinabyemera. kumuhendahenda. Ari kubyanga. Nahendahenze, ari kubyanga. Wambwe wamupasura. Ndanze, ukuntu bijyana. Akugi- Nakubizi ukuntu muganga yatubwiye. Yewewe. Muganga si iki? Ugira ngo ikihe Biramureba. kibazo? Ntabwo ndabikorana nawe. Ushaka kumuha, ari kubyanga. Ndabishaka. Yewewe, kandi wanatse sha. Ubwo va mu nzira mwinjirize. Ngafite umuriro mwinshi mwana. Ndanze njye pasura. Wikina. Mwana wa nanuba yanze. Yanze. We mubabaye. Nahendahenze. Sinzi Ntabwo ngo byakunze. Yabyanze. We nka murumuna watubwira, wamutubwira. Nyina twamuhendahenze yanze. Mbese ubu yabaye Shamani, ndi gushira. Yarahiye. Wabaye ute? Ngo ntabwo Ndi abishoboye. kumubwira ngo ndababaraga, urumva namubandi kavunika ngashyiraho. Ntabwo urababara, ntabwo urababara. Ngo nturababara. Wavuye mu nzu ukaba harugara. Oya, nabi sinabaye rugarisi Namubwiye yawe. nave Genda, mu nzira nta kintu mwijyane. uraba. Ntacyo uraba. Ndanze, ndabitinya kujya nigira ubwoba. Iki gifite ubwoba kigiraga Ufite ubwoba. ubwoba bw'iki? Nuko nyine nimbikora muganga ko yambwiye ngo birababazaga. Kandi Muganga yaragushutse. Ese bigerageze urebe, sibyo bikwibwiriye? Wajya kureba abantu uzira hepfo. Ari wowe nshaka. Ni wowe ashaka, ni wowe ashaka, kandi ni wowe mukwe Ndanze, ushaka. nimumbwire. Ese wagicucu we wakwemera umufuragiro ukawupasura? Ntabwo Wakwinjira mu nzu ukamwemeza. Ndanze, niyo mbonye n'akanangiraga ubwoba. Si wabaye ute? Wagushije ishami. Ego, ubu si ubu namwe ngo mwarabyaye. Nta nuko tumutunze nyine. Igihe nabereye mu nzu ko Ema nubishije. waje. Uzi ibintu byabereye hano ni agahomamunwa. Muko muri gushaka iki? Baza umuhungu wawe. Ma reba. Usa nk'uwashyuhiranye. Ma, uyu mukobwa araje aramfata ngo nimubomore. Wabikoze? Oya, ndeba na nyina nawe yaje ngo bashaka kumubomora, ngo njye ntabwo mbishaka. Nyine bari kujya kikanga iki kigogi. Ii, bari kumwanga. Uri guhera ubuntu. Yesu we, wabikoze ari? Iryo Oya, kintu. kandi ni kwanga kubera ukuntu bibabazaga. Kamana nyagasani, wambereye ikirumbo wa muhungu. Turarumbije. Uyu Injiji. yego ntakubyara kure, ubuze wabyara gutyo bari kuguha ngo ubomore ukanga. Bomora, bomora bitabyaba. Njye nabikora. Uyu mwana ukora mwaye. Reba n'ikigusetsa. Namubwiye N'ababyeyi ngo mwaye. Barabishaka. Barabishaka muri kuba uburenganzira n'igicucu kiri Uburenganzira kubyanga. burahari. Wunyimye umwuzukuru ari we mukuru. Ay, nawe nyumvire. Nanjye ngenda bishaka, ese uri kubona bitangiye? Ako muhobe. Oya, mumureke. Mubinjize. Muhobe. Mubinjize. Oya, kanza muhobere, muhobere mwa. Muhobere basi tembe. Shagwina. Oya, ntabwo mbishaka njye. Njye nshaka kumureka akanaka. Se wamufata, mufate, warakunanira. Ntabwo njye, ntabwo njye mbishaka. Kiri kugira n'isoni. Nakoze. Cyanaduhaye badashaka. Undi mukuru wawe wagize icyo ukora. Wamubomora. Ndanze, wowe wamubomora. Oya, barashaka. Ni wowe ashaka. Nanjye ntabwo mbishaka. Iki kintu bari.